Tekereza muri cryptocurrency uramutse wemerewe kuzicuruza ku giciro ushaka, ugahitamo uburyo bwo kwishyura bukunogeye, ndetse ukabikorera igihe ushaka, nta gukora technical analysis n'ibindi. Muri iyi si ya Binance P2P nibyo biberamo gusa, aho umuntu nkanjye cyangwa wowe ushobora gushyiraho igiciro wifuza ko abantu bazajya bakuguriraho cyangwa se wowe ukabagurishirizaho. Birumvikana ko ubona inyungu ushaka bitewe n'abakiriya wabonye. Muri iki kiganiro nibyo tugiye kugarukaho, uko nawe ubu buryo ushobora kuba wabukoresha, kuva ku cyo bisaba, ndetse nawe uko ushobora kuza hano ugashyiraho igiciro ushaka nyine, ugashyiraho uburyo abantu bazajya bakwishyuramo n'ibindi. Mwibuke, ibiganiro byose tubibagezaho bitewe n'abakunzi bacu, ibyo baba barahisemo, ibyo bifuza. Bamwe bifuje ko twabagezaho uburyo bwa P2P, uko bukora, icyo bisaba, ndetse nyine nabo uko babikora. Icyo usabwa ni ugukurikirana iyi videwo yose intambwe ku yindi. Nta kindi kintu gihambaye bisaba uretse ubumenyi n'umwanya wawe, ari byo tugiye kuba twaguhereza nyine ubwo bumenyi. Niba uri mushya kuri YouTube channel yacu yitwa X Menya Official, nyamuneka uri gucikwa cyane, kuko ibiganiro byose bidasanzwe niho bigiye kuzajya binyuzwa. Ibiganiro byacu byose bidasanzwe rero ubu biri guca kuri YouTube channel yacu nshya yitwa X Menya Official. Ni iki nacyo kirimo. Bamwe mu badukurikira badusabye ko twababwira uko nyine ubu bucuruzi bwo kuri Binance P2P, ucuruza ama USDT cyangwa izindi cryptocurrency, uko bikorwa, icyo bisaba, buri kimwe cyose. Niyo mpamvu rero twakoze iyi video navuga nyine nayo idasanzwe, ikubiyemo buri kimwe cyose, uko hafi inzira yose unyuramo, icyo bigusaba, ibyiza, ibibi, ibyo ugomba gukora, ibyo ugomba kwitwararika n'ibindi. Niba rero nawe ushaka nyine gutandukana na bwa bucuruzi bwose navuga butemewe, ama scam n'ibindi, ubu ni bumwe mu bucuruzi navuga buri risk free ushobora kuba watangiriraho nyine, cyane ko ucururiza ku giciro wahisemo wifuza. Byose rero ni muri iyi video bikubiyemo, ntahandi uyisanga uretse kuri X Menya Official, cyane ko ushobora no kujya muri description y'iyi video uri kureba nonaha ngufiya, noneho ugasangamo iyo link, ukayikandaho ukajya kureba iyo video ndende igusobanurira buri kimwe cyose. Nyamuneka ntiwibagirwe gukanda like, ukore subscribe, ukore no kunzogera, kugira ngo ibiganiro nk'ibi byose bidasanzwe nyine byiyongeraho mu buryo bworoshye cyane, byose kuri X Menya Official. Nizere ko mwese tugiye guhurira kuri X Menya Official. Mbaye mbashimiye.